Aba bikorera imizigo y'abagenzi ku mutwe bazwi ku izina ry'abakarani bakorera muri gare ya Gatsibo iherereye mu murenge wa Kabarore, yubatswe n'urugaga rw'abikorera PSF mu karere ka Gatsibo. Bibumbiye mu ishyirahamwe Turuhura Abagenzi. Baravuga ko babangamiwe n'amafaranga 3000 bacibwa kuri buri umwe uko ukwezi gutashye, bakavuga ko ari menshi ugereranyije n'ayo imodoka, moto n'amagare byishyuzwa buri kwezi. Bagenzi banjye, ariko naho hari umusoro baduca buri kwezi w'3000 kandi tutazigamirwa ngo tuboneho inyungu nk'urubyiruko, ugasanga natwe ntacyo dufatamo kandi tutabona birenze, kuko usanga nk'igare ritanga 500, imodoka igatanga 1000, kandi wowe uramaguru ugatanga 3000 mu kwezi. Urumva ni ikibazo kuba upagasa, inzu ukodesha, urya, urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Iyi gare ni iy'akarere, ni iy'imigabane y'akarere. Niyo mpamvu natwe twibaza iyo misoro uko irenga tudafiteho inyungu nangwa icyo twafatamo hano natwe. Kandi twe turi abakarani, tunasora amafaranga 3000, kandi ayo mafaranga 3000 kuri twebwe ni amafaranga menshi nk'abantu bafite urugo. Twumvaga icyifuzo cyacu ari uko batugabanyiriza natwe tukabasha gutunga ingo zacu. Aba bakarani bavuga ko kwishyuzwa aya mafaranga bidindiza iterambere ryabo, bikaba n'imbarutso yo kutubahiriza gahunda za leta zirimo no kutabasha kwiyishyurira ubwisungane mu kwivuza. Reka kiba ari ikibazo, kandi ubona twikora umuzigo w'100, ukeneye kuba ukeneye kunywa ubazwa n'ayo mafaranga. Urumva niyo warwara, nkatwe abakarani kiba ari ikibazo, kuko ntiwizigamye, ntufite ubwizigame, ntufite aho uri, urumva kiba ari ikibazo. Naje guhiga mfite urugo nkodesha, urumva aba ari ikibazo nkatanga 3000 kandi ntabonaho nanjye ku buryo nagira icyo bimarira wenda nk'uko nanjye mbishamitseho kandi dukorana nk'uko. Ku ruhande rw'ubuyobozi bwa gare ya Gatsibo bushyirwa mu majwi ku kunama hejuru y'abakarani babaca amafaranga y'umurengera, bwabonanye imbonankubone n'umunyamakuru, gusa ntacyo bwashatse kuvuga kuri iki kibazo. Gusa Sekanyange Jean Leonard, umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, avuga ko bagiye kwegera ubuyobozi bwa gare bukaganirizwa kugira ngo iki kibazo gikemuke. Ubwo ikibazo bakigaragaje, natwe ubwo tugiye kwegera abacunga iriya gare kugira ngo nabo tuganire nabo, twumve impande zombi, kuko ubu ni ikibazo twumvishe ariko tutari tunazi. Turagenda tuganire nabo, twumve impande zombi, hanyuma nabo bashyire mu gaciro, barebe ayo baca, amafaranga baca iyo koperative itwaza abantu, niba kuko nabo ubwabo iyo koperative ari cyo yunguka cyangwa ikorera mu gihombo. Ni ibiganiro abantu tuzaganira nabo, kandi nibaze ko hazavamo umwanzuro mwiza, cyane cyane ko buri wese arabona icyo yinjiza bijyanye n'icyo atanga. Uretse abatwaza abagenzi imizigo bagaragaza kuba batabanye neza n'imiyoborere y'abayobozi ba gare ya Gatsibo, hari na bamwe mu bafite agence zitwara abantu n'ibintu mu modoka rusange batifuje ko imyirondoro yabo ijya ahagaragara, bavuga ko ubuyobozi bwa gare bufata imyanzuro butabanje kuganiriza abakorera muri iyi gare, ahubwo hagakoreshwa igitugu mu gusaba ko amabwiriza yashyizweho ashyirwa mu bikorwa. Leonce Nyirimana mu karere ka Gatsibo.